maze gushaka ahana abantu bahumve cyane batinde hari ukuntu muri iyi minsi abantu basigaye bumva bakora ubukwa ruko ibintu byose byuzuye abantu bose bakumva ko ya umugabo ari uko afite inzu ari uko afite imodoka ari uko afite akazi ni byiza pe ni byiza wabibonye ariko kandi kubera ko ibintu byose n'Imana igi bishobora bikagibaho ishobora kubiguha uyu mukabitangizanya cyangwa ntubitangizanye byose birashoboka igihe yagambire n'ubundi igi biguheresa nahise nshakwa mugabo wanjye ntiyari afite akazi icyo gihe ni Bishop Gatabazi Alfred ngira ngo benshi baramuzi ushumbye itorero rya Betami tubana nawe ariko ntitwari dufite akazi ankura mu rugo kimisagara mu mugi ngibyumba ibyumba mu bukonje hari harananiye cyane kubera ubukonje bwahabaga mvuye I Kigali hari hashushye cyane ariko mu byukuri ndashimira ababyeyi be ndashima Imana ukuntu bafashe neza tekereza kuvuga ngo uvi wanyu uhita ujya mwanyo ko bukwe na so bukwe uziko ubu ngubu bitagishoboka abantu babigize ibintu by'intambara abantu babigize ibintu biremereye ariko njyewe ndi umuhamya noneho byambereyeho hano mu mugi wenda arabashaka kuvuga ngo ibyo bintu byari bya kera ngo byari by'abakecuru ba mama oya njyewe byambereyeho hano mu mugi navuye mu mugi nja zabyumba ariko narivuze ngo ndashima ababyeyi banje bamfashe neza ndatabukwe na mabukwe njya nibuka ari ikintu cyiza bankoreraga cyiza najyaga mbyuka mu gitondo ari ukuntu bari baratuhaye amahame bakubwira ngo uyu umuntu yabaye umugore ngo abyuka kare butaraca ngo agakubura ngo abantu ngo bakasanga ngo wakoze amasuku ariko njya nibuka najyaga mfata umukubuzo nyine nk'uko bambwiye nyine bantekere nyine impamba yo kumbwira ngo njye mbyuka kare nkabyuka ntangiye gukubura mabukwe yumva ndi gukubura agasohoka agasanga mfashe umwe agahita ambwira ngo mbabarira subiza umwe yo hasi ijya kuryama ndamushimye mu by'ukuri ya mbere umubyeyi mwiza yaramfashije kandi nari ntaramenye ibintu byinshi ariko kubera kubana nawe ibintu byinshi yamfashije bituma amenya kubaka urugo mu bintu by'ibanze umubyeyi yubahwe none se pastor kumva uvuye mu rugo ubushobozi butari bwaboneka ushatse umugabo udafite akazi noneho bigeze naho wabana n'ababyeyi be mu navuga mu rugo rumwe kandi bisa naho binamateka arimo agenda sana nacika mu bantu wowe watewe imbaraga niki kumva ko ese ubu ntabwo waruvuze ati nandikiwe kuzaba mu buzima bw'ubukenye urakoze cyane ntabwo byari kureka kuvugwa ndetse n'abantu bose niko bavugaga bajyaga bambwira bakavuga umugani bakavuga ngo wapfutse arushye ngo n'ubundi apfa arushye ngo mama yavutse arushye ngo none ngo agiye gupfa arushye kuko wenda babonaga ko imfura buriye ubuhari ukuntu ubutekereza ngo nishakwa hari uko wenda nzajya muha abana hari uko nzajya azamfasha noneho mu bitekerezo by'abantu ntibyaba ariko bigenda bisa nkaho bisubiye noneho inyuma mu by'ukuri byari bisa nkaho bigaragara nabi ariko nanjye ubwanjye reka mbabwire ngo naye amasezerano yose Imana yari yarambwiye nageze igihe ndayibagirwa ariko mu kwibagirwa sinayibagirwaga ngo numve ngo ndihebye kubera ko ikintu cyashoboje kuba muri ubwo buzima ni urukundo na narakunze umugabo wanjye najyaga mvuga ngo nubwo nubwo njye nawe gusa twatura niba ari hehe mfa kuba gusa ariwe duturanye numvaga nta bwoba mfite kandi nkumva ko kuba ari umusore kuba ari mutoya none se umwana w'umusore yazabura guta amafaranga numvaga nta bwoba na buke nkumva nta mpungenge mfite ariko mu bantu zari zihari nanjye rimwe na rimwe byagira gucya nkatekereza ariko wamana ibi bintu koko ubuzima koko buzahinduka ariko ndashima Imana ni Imana haleluya Imana ni Imana nyine ishatse gukora ibintu byose ishaka kuzigaragaza wenda iyo nza gushaka mfite ibintu cyangwa meze ukuntu hari igihe wenda kubona ubuhamya bitari kuzumvikana cyane ngo menye ko hari igihe Imana ikora ikintu runaka kuko ikintu cyose buri Imana igikora ishaka ikishimwe ko tuyigarurira buri iyo ubonye ibintu byose nturaha Imana ishimwe ngo uvuge ngo Mana kubwa iki kintu ndagushimye haba harimo ikibazo hari ukuntu nyine wirata imbaraga zawe umuntu yabona ko zikina kumva ari we ariko njya ntekereza ko Imana yahagaragaje imbaraga zikomeye hanyuma hitambamo amezi nabaye mu hafi amezi atatu urumva nashatswe mu kwezi kwa mbere mu kwezi kwa gatatu kuri hagati gutya
nibwo twahise twimuka tuza hano Kigali hano 19 ngira ngo abantu benshi barahaza aho twatangiriye umurimo niho twahise tuza kuko hari umuntu waruvuze ngo arifuza ko tuza gutangiza itorero buriya twaritangiye ari ministeri ministeri tuza ari nka ministeri mu byukuri tuza bigoye nta kazi noneho kera nari nana twite inda y'amezi hafi abiri kuvuga ngo ababyeyi bande kure nta kazi natwite byari biteye impungenge cyane ariko ndashima Imana haleluya amene kuvuga ngo wagendanye natwe mubiye byari bikomeye wazigamye intambwe zacu uzikomereza kurutare nukuvuga ngo iryo jambo Imana yagendanye natwe twaraje tugeze hano 19 Imana ibana natwe njya nibuka ko icyo gihe tuza twabanaga na famille ya vice représentant Damiale mu nzu tubana ndetse n'abaramukazi banje n'abandi bavandimwe Imana ibana natwe Imana itangira kuduha ibyo kurya kuko umugabo yahise afata akazi muri World Vision urumva ntago byari byoroshye kuvuga ngo ahita akomeza ministeri yonyine adafite akandi kazi yahise afata akazi ko muri World Vision ahita akomeza na ministeri ariko nyine dutangira kubona ibyo kurya dutangira kubona ibyo kunywa dutangira kubona ibyo kwambara ndashima Imana ya Israheli yatugiriye neza ikabikora neza kugira ngo umurimo w'Imana tubashe kuwukora wenda hari ijambo riba mu migani rya rivuga ngo ntukampubukire buzatuma nkwibagirwa kandi ntukampubukire buzatuma nsabiriza ngatukisha izina ryawe ndashima Imana ko yahise ibiringaniza ibintu byose byenda neza amen hanyuma mu kwezi kwa 10 nibwo nabyaye umwana wanje wa mbere yitwa Gisubizo Danyera byarabambaze byarabambaze icyo gihe byaranadutunguye cyane kuko ntitwari tubyiteguye ariko nyine bahita bambaga kwa kundi umwana bafite amezi 11 mpita nsami ya kabiri urumva nasamaga vuba cyane wenda ku bantu bari banzi kandi bambaze barambaze mpita nsamu wa kabiri Joy nawe babarambaze bambaze noneho umubiri utangira kunanirwa se bizagenda gute kongera guhita nsama kugira gute numva kujya gufunga birananiye numva umutima biranze ndavuga nti okay ndakwizeye wa mana ugufite uko uzabigenza mu buzima bwanjye wewe uzi ko ndi kubagwa buri mwaka hari ukundi kuntu uzabigenza kujya nyiri kubitekereza mpita nsama umwana wa gatatu Joy afite amezi 8 haleluya aho nawe habonye imbaraga z'Imana urumva deja twari twatangiye kwinjira mu muhamagaro dufite n'itorero tuministeri yatangiye ari nka ministeri itorero ryatangiye nka ministeri ariko riza kwitwa Calvary icyo gihe twari Calvary sinzi ko mubyibuka hari umuzungu twabanaga witwaga Tony Magana icyo gihe twatangiye Beta Marie Calvary njya mbyibuka yari Calvary hanyuma Imana ikomeza kubana nanjye muri icyo gihe nabyaraga tujya mu by'umurimo tukajya mu by'abantu urumva teje natangiye kugira abana bakurikiranye bindahekana aho ndi gushyiramo no kubagwa imbaraga z'umubiri zitangiye kugabanuka ariko ndashima umwami w'abami haleluya ndashima Imana hari ikintu kimwe njya mbwira abantu akenshi iyo turi kuganira Imana yifite kuzagira ibyigukoresha hari n'ibindi yubaka mu by'ukuri hari ukuntu ujya ntekereza Imana yubatse umubiri wanjye muri ibyo bihe kandi mu by'ukuri byari bigoye nta kuvuga ngo ubyare buri mwaka bakubaga buri mwaka ubyara umwana buri mwaka byari bikomeye ariko ndashima Imana yubatse umubiri wanjye wenda abantu twagiye tubana barabizi ndatekereza ko najyaga mpeka n'umwana nkaza mu materaniro mu bihe byinshi byo kuba turi mu masengesho hano abantu benshi barabizi ko betami ndashimira abakozi b'Imana batandukanye muri Betami mpereye ku bashumba bacu bakuru mpereye ku bayumbe bari mu itorero mpereye ku banyamasengesho bari mu itorero Betami mu by'ukuri twabaga ku gicaniro n'ubu turacyakibaho ariko hari ibihe Imana yigeze gutanga muri Betami mu by'ukuri birimo n'abakozi b'Imana ntibagihari ba Alexi ba Pastor Alexi n'abandi batandukanye turamusuhuje cyane nawe nadukurikirana mu by'ukuri turanamwibutse ko icyo gihe twabanaga nabo cyane ba Pastor Jacques Berefera Jacques Gahanga ba mushumba abanyamabanga ba hano ba vice représentant twagiraga timu ndetse na ba Isaac bari hano ndatekereza ko icyo gihe twabaga mu gicaniro gikomeye nyine tubana cyane
ndabashimira cyane kuko baramfashije nabandi benshi twagiye dukorana bagiye bimuka ba Poso ba Patrick Sabigaba ni benshi cyane umuntu ntiyabavuga ngo barangize turabasuje aho bari hanyuma ku mwana wa gatatu Noela narimvuse ko namutwita undi wa kabiri afite amezi umunani umunsi umwe turi mu rusengero kari agasengero gatoya twari twabagamo babwiriza ijambo hejuru yo kwizera njya nibuka ko babwirije ijambo rya Aburahamu na Sara bavuga ukuntu Aburahamu ya Sara yabyaye afite imyaka iriya nyine twagiye tuvuga 90 y'ubukecuru noneho ndatekereza icyo gihe nshobora kuba nari nko muri myaka nka 28 n'irindwi gutyo ndavuga se imbaraga zanjye ngiye wungana gutya n'imbaraga za Sara ni gute ntabyara mu byukuri ni gute bambaga umwana ungana gutya ibi bintu ni ibiki muri nje numva hajemo nk'umwuka wo kwigaragambya numva ngizifuhe ndavuga ngo ni gute nje wamenye imana shobora kumva ko gusa nzabagwa paka nawe nkaba nari mfite isezerano imana yari yarambiye ko nzabona umuhungu ku mwana wa gatandatu umuhungu nkabona rero cesarienne zikurikiranye za buri mwaka hari ukuntu wenda umunsi umwe bazambaga nkaba nagira morali cyangwa ikindi kibazo bagahita bampagarika ntarabyara n'uwo muhungu ariko mpita numva ngize kwizera ndavuga niba Sara yarabyaye reka nanjye nihangane noneho mwuka umwuka ambwira ngo haguruka ubivuge mu materaniro undi mwuka ugahita umbwira ibeshe ubivuge bino bintu ni bibi uzaba usebye uzaba urutanze muka bishop nguranezerewe ngo ugiye kuvuga ngo uzabyara neza ngahita numva mutima ndakonja amateraniro yatangiye njya nibuka icyo gihe revera wacu yari indamiye mutima nkavasana nimbivuga ntibikabe mana we nzaba ngwana n'umutima kugeza mu matangazo umutima ukambwira ngo haguruka ubwire abantu kuzabyara neza umutima umukambwira ati baba we dore icyo bita ubuyayu dore icyo bita ubusazi mu mutwe iryo jambo nurivuga ntibe bizagenda bite bakongera bakakubaga mbese bakongera bakakubaga ya jambo wambwiye uzarisohoza igihe nyacyo nikigera ya jambo wambwiye uzarisohoza igihe cyaryo nikigera ndabizi neza ko icyo wambwiye kizasohora haleluya haleluya ndangije mpita mpaguruka mu materaniro ndababwira ngo mwumve mwarimu uzi ko bajye bambaga ntago bazambaga urumva rwari umaze gukorerwa cesarienne inshuro ebyiri kandi mu myaka ibiri ikurikirana nasise nsamundi wa kabiri afite amezi umunani mpita mbabwira ngo nzabyara neza nawe urabyumva ntago mbizi uko abantu bavuze ariko mu by'ukuri ndatekereza ko abantu wenda bamwe bashidikanye kuko hari abaje kubimbwira kwa muganga bambwira ko bari banteze kumva ijambo wavugiye materaniro twari tukurindiriye baraje rwose barabimbwira noneho nanjye ubwanjye nkibaza ese ko iri jambo ndivuze ngifite inda y'amezi abiri nta n'abantu icyo gihe bari bazi ko ntwite ese ko ejo bundi ndigiye kuba amezi ane atanu atandatu bizagenda gute koko ndatekereza ko ariyo nda nagwayeho kuva nabaho nararwaye ndananuka sigarana ibiro ntamenya nari narirabuye sinzi uko nari nsa nicyo gihe inkovu yajyaga indya ikandya nkavuga ngo iraturika ariko ndashima Imana ku Imana ikomeye inkovu umushumba ari kuvuga ni aho bamukoreye cesarienne urumva nari nasamye vuba noneho n'ibiro by'umwana njya nibuka nari nshimye nyine abo bene data twafatikanyije bakomeje kumba hafi bakansengera ndetse n'Imana ibabwira ko nzabyara neza ndashimira undi mukozi w'Imana wigeze kuza kumbwira Pastor Revera Charire arambwira ngo Imana yamubwiye ngo yararimo asenga kuri Prayer Mountain Kampala ngo Imana iramubwira ngo nzabyara neza wo kwisoka ibohora isoka ibohora mushumba turamusuje cyane kwisoka ibohora ni umukozi w'Imana yego azadukurikira nawe azumva ko twamushimiye kandi yemeye gutanga message y'ihumure kuwari mu bihe bisaba ko hagomba ihumure ego baramfasha baransengera
ariko igihe kimwe nkumva kwizera kugiye gushira ngeze nko mu mezi umunani byari bikomeye cyane byari bikomeye biremereye hari intambara nyinshi ndwara kenshi mu majoro kenshi ariko ndashima imana imana ko yabanye nanjye imana yahagaze kuri iryo jambo irihagararaho irihagararaho hari imana ishimwe kwitagitererana baye irihagararaho kandi mu byukuri ntibyari gushoboka kugeza igiye ku abaganga barambiye ngo kuko nabagirwaga kanombe barambira ngo wakagombye kubyara ku itariki 18 ngira ngo niyo bari bambiye ariko turagusaba kuzaza mbere ya 18 z'ukwa 12 z'ukwezi urumva ni kuko barimo bambira noneho uzaze mbere nko ku itariki 9 utarageza 18 kugira ngo utazagira ibise kubera inkovu ya ukuntu ari mbisi gaturika hanyuma kubera rya jambo nani narakiriye ko nzabyara neza reka mbabwire bene da mu bikomeye imana ni imana amen itariki 9 zarageze zirarenga indi taramfata nanga kujyayo 10, 11, 12, 18 ziragera zaya tariki nakagombye kubyara zirarenga zigera kuri 24 mu byukuri hari ukuntu wenda ushaka kumva kwizera k'umuntu ukavuga ati nange koko ndagize bikazagukora cyese niba hari icyo umutima wawe wavuganye n'Imana byari bikomeye muri ayo matariki byari bindemere najyaga ndara mpagaze bugacya inkovi kanya nkarara kunda bwacya mu gitondo simbyara icyumweru cyose cyarangije mpagaze ntarasinzira kubera ukuntu byari bimkomereye sinzibagirwa igitondo kimwe Imana ishimwe Imana ituma abakozi b'Imana baza kunsengera baravuga ngo Imana yadutumye ngo tuze dusenge ngo tuvuge ko bishoboka icyo gitondo bwarakeye niba sinibuka niba ari muri icyo gitondo niba ari yindi minsi nkingahe indi hiti mfata njya Kanombe ngeze Kanombe urumva niho nakoreraga gahunda zose bahita bavuga ngo nibantegure nje kubyara bavuze ngo nibantegure nje kubya ngo bajye kumbaga ndanga ndavuga ntago mu mbaga ndabyara neza a docteur arambwira ati se be abyagenze gute kusanzwe wemera tukakubaga ni iki kibazo wahungabanye se batangira kuzana abantu ba kansaringi kugira ngo barebe ko bashobora kuba nahungabanye ikinyasa ari cyo kigutwara oya ubushize zari nta nimwe ariko ndabyara neza none bagahita baseka urabyara neza umwe yajya gafata gutyo umwenda akawukunja gutya akambwira ngo umura wawe ngo tumaze kukunja kabiri ngo none se uyu mwenda bakunje kabiri n'indodo ngo wapfa kuwisanzuramo uko ushaka ngahita mubwira ngo hamwe n'Imana ndawisanzura munsi ko mbyara nyine babona asa nkaho nahahamutse bageze aho docteur yicara iruhande rwanjye arambwira ati wewe ntiwabyara ikintu kiza kubaho ndaza kukubaga nta gise nabinya kuko haraho umwana ari buze kugera tutajya dutera umubyeyi ikinyi ndahita nkubaga kuko sinitwagute kuko wanze namara kugera muri position tudashobora gutera ikinyi ndakubaga wumva kuko kubyaraho ntiwabyara icyo umuntu yakwibazaho umushumba icyo gihe umutware yarima abifata te urumva mwarimo aramaze kwinjira mu muha nabo ni science ibyo bintu umutware ariwe mushumba ariwe bishop we yabyakira gate urumva mu byukuri aiza byari bikomeye kuvuga ngo bakubwire ngo umugore wawe mu minota mike urabujyanye umurambo muri morgue ntabyo mu byukuri ntibyari bimworoheye uwo mwanya ntago byari bimworoheye yarafite nyine guhungabana yumva ifite ubwoba bwinshi atese umugore byayagira icyaba abaganga dore ko hariho nabandi bari bari kumwe nabo bakaza bakambwira ati umugore agize icyaba wakwinginza umugore wawe akabya akareka bakamubaga mushumba akaza akambwira ati wambabariye ukareka bakakubaga aho kugira ngo nta hano murambo wambabariye mada wambabariye ko ngukunze wambabariye ko nshaka ko ndashaka gupfakara wambabariye nkambwira nti papa hari icyo navuganye n'Imana hari icyo navuganye n'Imana mu gitegereze kizaho wa hanyuma rero mu twirirwaho ngaho nyine ndikunda mureke mbabwire Imana impibise ibise bidafite imbaraga tekereza ko naniceye gutya docteur akanambwira ati no ni ikintu kisekeje nta nibise ufite ubuse nuwo mwana uramubyara no nta bise ndashima imana ko ibintu byose igibiringaniza imana iza kumpa ibise bitewe n'inkovu uko yari imeze bishobora kuba byari kuba byabaye bibi ariko kubera ko imana yangaga ko nanjye nshobora guhu kwangirika yandinze ibise bibi hanyuma
mu minota mike ndababwira ngo ndumva nshaka kubyara naratangaye narabwiye ngo nshaka kubyara kandi nari ntarabyara nari mu buzima nyine mbyara neza nk'ubisanzwe ari hari umudamu uje aje kwizamo atazi uko byakurariza amatazi uko byagenze baramubwira ngo gende rwe uwo musazi ngo aravuze ngo arashaka kubyara kandi ngo arashaka kandi ngo yarakorewe cesarean nyine nahita mubwira mu gifaransa ariko nandi mu mbyumva avuga ukuntu ufite inkovu igiye gucika ariko nanze ngo ndabyara wa muganga aravuga ati reka mupime ndebe uko bimeze ahita avuza indura tumwana aravutse umwana aravutse mu ntabare kuko yaratarantambara atarambara n'amakanzu mu kanya gato no wera baravutse neza narangije kubyara docteur araza nkanda kunda ngo safa safa ndashima imana ko yabanye nanje wa imana ihabwe icubaye nota umugabo wanje ari yamaze guhunga yagiye avuga ngo ibi babibe baze ku mutelefone umugore yapfuye iwe mbese urumva byari biteye ubwoba mu byukuri baramutelefone ageze ku marembo ati kanzigarabyaye turashima imana ko yangaragarije imbaraga zikomeye hagataho kandi ndabizi neza ko imana yabanye nanje muri icyo gihe cyari gikomeye wende iyo kitaza kuhaba wende umuntu hari ya abantu bari kuvuga ngo abantu babeshera imana abantu bavuga iby'imana itavuze ariko kubera ko imana igivuga ikintu ikagisohoza mu gihe cyayo niyo mpamvu rero nabyaye nowera neza rero twakomeje gukorera imana muri ibyo bihe nyine mbyara namwe murabyumva kugeza ntwita umwana wa kane ndashimira abavandimwe banjye haba ku ruhande rwo kwa tata bukwe badata bukwe baramfashije kurera ntago byari byoroshye mu byukuri haba ku ruhande rwo kwa papa barumuna banjye bamasoso twagiye tubana n'abandi benshi baramfashije baranderera baramfasha abana mu byukuri ntago byari byoroshye ariko habaye imbaraga z'Imana sinshobora kuvuga wenda ngo nakoreye Imana kuri uru rugero ngo cyangwa kuri iki kigero Imana ni ibise ariko mu byukuri ntabwo twigeze tuvuga ngo abana turi kubyara ngo ni impamvu zatuma tudakorera Imana kuko urumva nabyaye inshuro zirindwi muri izo nshuro zirindwi twakomeje gukorera Imana twakomeje kubana n'Imana twakomeje kugendana n'Imana mu muhamagaro urumva ko umugabo yari bishop ntabwo mu byukuri nari kuzajya mvuga ngo nabyaye ngo ndaryamye oya ntabwo byari gukunda nyine namaraga gufata akabaraga pana biri abantu bari mukumara amezi atandatu amezi atatu ngo arashize ngo umuntu araryamye mu nzu kuryama mu nzu buriya bizana ubunebwe bitera intege nke buriya kubana n'abandi bantu mu nzu y'Imana habe nubwo wagenda ufite intege nke pe hari igihe umuntu yabyaye cyangwa ushaka kubyara cyangwa ukarwara cyangwa ukagira indi ngorane ariko burya kwegera abandi bantu hari ukuntu begera ugasanga bafite izindi mbaraga bakaba baguteza kongera kwizera kuko Bibiliya ivuga ko ziriya mpano zose yagiye zitanga kugira ngo zungure itorero hari igihe rero ushobora kugira ikintu bakora ugahita unezerwa kwa kundi wumvaga umubiri kuko iyo twishimye buri indwara zirakira amen ni nako n'abahanga babivuga buriya mu guseka hari indwara nyinshi zigenda zishira noneho iyo wishimiye mu mana noneho hari ukuntu nyine ibibazo bigenda byoroha rero imana yabanye natwe muri ibyo bihe byose byo kubyara abana ariko dukomeza kubana n'imana dukomeza gukorana n'imana mu muhamagaro nta ku imana itagize twabanye nayo kindi kandi njya numva wenda nashima gikomeye buriya no kugira itorero njya nkunda kubigarukaho no kugira itorero ni byiza kuko twari dufite abadushumbye bakuru ni byiza iyo wemeye ukaregwa ukaba hafi mu itorero ntube kure cyane buriya biragufasha mu bihe byose ndabizi ku itorero ryakomeje kubana natwe abakristo bamwe bakadufasha baka mu bihe twana niwe mu bihe tudashoboye by'umubiri mu bihe udashobora kubona njya nibuka igihe kimwe ndara abana ngira ngo nari mbyaye niba ari umwana wa kane niba atari wa gatanu umunsi umwe abakozi bagendera rimwe ari babiri nari mbivugiye byiza by'itorero zawadi ngira ngo abantu barabazi n'abadiyakoni ba Betami na nyagwaka basanga gucya abakozi baragiye bombi bose bahita bafata akazi umwe arakoropa undi arakubura undi arateka undi arafura akazi uwo munsi kaba kararangiye rero ni byiza kubana n'itorero cyane kuba mu itorero cyane bigufasha gukorera mu muhamagaro neza bikagufasha no muri cyagiye utafite imbaraga no muri cyagiye udashoboye iyo ufite bene so bafite imbaraga hari ukuntu bikomeza kukongera urumva twabaga turi mu bihe bimwe twabyaye ibindi twagize gute ariko kubera gukunda kubana n'abera b'Imana bikagufasha dore ko no mu gihe nabyaye ni nacyoje nahise nyobora ministeri ya Lehi ngira ngo wenda abantu benshi barabyibuka nayoboye Lehi nshobora kuba nari mbyaye umwana wakangahera wa kane wa gatanu wa gatandatu
birashoboka birashoboka ni nk'uwa gatandatu hanyuma pastor ikintu ndi kwibaza wari ufite umurya wari ufite abantu ugomba kwitaho nk'umubyeyi yego wari ufite noneho nitorero nka madame w'umushumba noneho hakagerekaho n'ikindi hari ubuhamya watubwiye mu gice ca mbere utubwira ukuntu amasezerano wayahawe ukiri umunyeshuri wiga secondaire mu wa gatandatu yego ese ibyo bintu wabifatanije n'ishuri cangwe byagenze gute mushumba ah murakoze cyane urumva ishuri ryo nashatswe ndanjije wa gatandatu gusa narangije nafashe diplome mpita nshakwa ariko universite nayize ndu mu mama nari mbyaye abana batatu nibwo natangiye ndu umunyeshuri ndi mu ka bishop mfite urugo ah yego hari tumwe na tumwe wende umuntu adakora ijana ku ijana ariko mu byukuri ndashima Imana yabanye natwe no mu biri ibyo bihe nigaga nabandi kubyara nyanibuka ko nabyayemo gatatu wa nabyayemo gatatu kuko nari nabyaye Rusi mbyara Foibe mbyara Isiraheli ni gatatu nabwo nabyaye ariko byose najyaga mva ku ishuri kuko nigaga manwa ngahita ngera mu rugo nk'iminota mikeye nkonse umwana nkaba ndagarutse ku rusengero kaba ndatashye ndatekereza ko icyo gihe wenda sinabyibuka umuntu abagize ariko njya ntekereza imbaraga umuntu yagiraga icyo gihe za sinzi uko zingana ariko hari ukuntu nyine Imana ijye igufasha mu bihe byinshi bigoye kuko ndatekereza ko hano ku rusengero nari ntaraba n'umushumba wenda kugitanya mvuga ngo nta n'uwa nari umushumba ariko sinaba ari shuru najyaga ngera hano ku rusengero nabonaga gusa ndi ku rusengero nkabona ndi mu rugo nkabona ndi ku ishuri muri iyo myaka ine yose nize nta mwaka nigeze nsindwa wa iyo rero uri mu bintu by'Imana Imana sinzi uko ijye ibigenza sinzi uko ijye igufasha niba yajyaga yanga ko wenda nsindwa kujya ntazagogwa niba yajyaga yanga kuko nsindwa kujya ngo ntasinzi sinjya mbimenya kugeza n'iki gihe kuko urumva nakoraga ibizamini ndushye ntwite akabigiye nkora ibizamini nabyaye njya nibukira abanyeshuri abantu ni beza njya nkangarukaho hari abanyeshuri bamwe mwene data jiste n'umudiakoni muri Betami abakolega ba pasteli cyane ndabasuhuje ba Inaki ba Moise ba Supe hari bose biganye muri promotion na pastor Inaki turabasuhuje hanyuma bakagenda bakajya kwiga kuko nabaga nabyaye mfite igisebe ndashobora kujya kwiga ngo ngaruke ibi bakajya kwiga bakongera bakaza bagafata umwanya wo kunyigisha kuko jiste twiga nigaga muri comptabilité we yiga muri finance urumva nta nama fakirita biri yarasa nkatandukanye ariko agaheba akafata umwanya umwe akajya kwiga comptabilité ikintu tabamo akaza akamvidurira ibyo bize narangiza nkajya mu kizamini kandi ngatsinda urumva najyaga numva comptabilité nyina kenshi ariko nayumvaga cyane ariko ndashima Imana byose njya ntekereza ko ari Imana yabikoze kugira gusa ngo icyubahiro gikomeze kigarukire wa yego uwo dukurikiye urumva ukuntu bishoboka hari aba mama bashaka kugahita avuga ngo ubwo ngiye mu rugo birarangiye nzita ku rugo gusa ariko umva mu bihe bitoroheye bitari byoroshe urugo amashuri itorero noneho byose akabifatanya kandi akagira bigatanga umusaruro hanyuma paste waje kuyobora ute umuryango wa Ruvuze wa Lehi Ministry wa uyoboye mu gihe kinganiki ese urumva noneho inshingano ziriyongera kandi nabana umubare w'abana wagendaga wiyongera urumva inshingano zirimo zirabanisha uko bitaga ku bana bake noneho abana bariyongereye itorero naryo riri kwaguka noneho na ministry nayo yari isa nkaho ari wewe wari uyoboye watubwira ukuntu byari bimeze kubifatanya ibyo bintu byose ahari hashobora kuba ari umuntu uri gutinya kwinjira muri izo nshingano ariko reka adufashe wumve ko bishoboka byose murakoze cyane ndibuka mwene data pastor Alex agiye za mu Budage kuko ni wayoboraga ministeri ya Lehi yari ministeri nubira cyakora ifasha gusengera abarwayi kwita ku bafite kubyifuzo kugeza abandi jambo ry'Imana gusenga yaragiye hanyuma biba ngombwa ko ari ngiye umusimbura nyine kugira ngo nkomeze nyiyobore mu byukuri ndayifata ariko nako byari byoroshye kugira ngo umuntu akoreraho Alex avuye yari umukozi w'Imana ukomeye noneho kugira ngo nongere mpaje ndi umubyeyi ufite abana ntago byari byoroshye mu byukuri ariko ikintu ngira ngo mbabwire reka nkubwire ngo iki Imana buri guhamagariye ibifite impamvu hari gihe rimwe na rimwe
nubwa ushobora guhura n'amajwi ashobora kukubwira ati umva ibintu ntago ari ibyawe ntubishoboye ibi bintu rwose byihorere bireke ubwawe ubwawe njya nkunda kubwira abantu umuntu azajya abanza yiherewe kuko hari abanzi mbese hari abanzi umuntu atunze muri we atazi babwoba bagahinda barucantege bamaganya babwihebe abo nabanze umuntu abafite buriya muri we bagenda bagwanya umuhamagaro hanyuma mitamfata lehi ariko nyifata njyewe numva nyine bitashobuke numva mfite ubwoba ndangije ntangira kubaza Imana kuko lehi nayoboye imyaka ibiri ngira ngo ni 2017 kugera ni kugera na 2018 kugera na 2020 hanyuma nkabaza Imana ese Imana ilehi nyoboye mu byukuri bimeze bite kuko mu byukuri numvaga nyine bitewe n'ukuntu imirimo mfite n'abana nibiki nono sindagira ibindi bintu nshobora kuba nyobora binini kumva mfite ubwoba mu byukuri ariko mu mbaraga twari dufite nka kwa kundi yabwiye Gideon ngo ugende kw'imbaraga zawe zingana twagiye kw'imbaraga zacu zingana sinzi mu buryo busanzwe nge nshobora kuba mbivuga ko ntabikoze neza cyangwa nabikoze n'imbaraga nye cyangwa ntabikoze cyane ariko Imana niyizi imbaraga wenda z'icyo gihe yari ishatse ko dukoresha ministeri twahise tuyikomeza kandi ndi kubyara n'ubundi ndi kurera ariko Imana ibana nanjye Imana impama isezerano rikomeye urumva muri cyagiye cy'ubwoba mbaza Imana se iyi ministeri amaherezo bizagenda gute Imana irambwira ngo iyi ministeri ni ukugira ngo iguhe experience y'ibindi bintu binini ugiye kuzayobora urumva njyewe nari nzi ko nyine kuvata lehi ari ibintu biraho nyine bishaka kugira ngo gusamana wese ibintu nzabigenzane mfite ubwoba bwinshi dore ko nono nje ntari n'umuhanuzi ngo nje nkubita abantu ifishe ngo mbabwire ngo nje ubuhanuzi nyine nari impagaze kuko nibwo navugaga ni ijambo ry'Imana ariko hari ukuntu nyine abantu baba bakeneye nyine na kakantu nyine ngo babwire ati Imana iravuze muhaguruka Imana yavuze mwicare hari ukuntu nyine usanga abantu bakunda ubwo buzima nyine ariko njyewe ubuhanuzi nari mfite ni bibiliya niyo nasomaga nkuku nta jambo Imana yavuze ngo rihere akaba ari byo numva binkomeje kandi nkumva ntacyo bitwaye kuko nayo nibwo buhanuzi bukuru n'ubundi tugomba kwemerera ya hari abavuga ko ari bwo buhanuzi ngo butavangiye kuko ijambo ry'Imana mu byukuri ni rizima rifite ukuntu rivuga nyine ryaravugutiwe nta kibazo hanyuma nico gihe Imana yisimbwira nafataga ibiye nkayibaza ese Mana uwunyoboye lehi gute niki ko ntari kumenya umugambi wo kuri lehi ko namenya Imana irambwira ngo lehi uzayobora gahe gatoya ngo nukugira ngo igwe experience yuko ibindi bintu uzagenda uyobora ngo ikindi kintu kinini none ikindi kintu kinini havase ni igiki ni igi project kizaza wenda bakampereza gukoramo comptabilité ni igiki kizaye urumva nyine natekerezaga icyo kintu kinini ukuye wenda kuyobora korali nani narayoboye korali no kuba umuyobozi w'aba mama nta kindi kintu nanakayobora rero kumva Imana ikubwiye ngo hari ikindi kintu uzayobora ngo iki kintu kiri kugira gusa kiguhe experience nabwo mu byukuri hari ukuntu umuntu ashaka kubyumva akavuga ngo aya ngo yarabizi ko nyine ngo azava ngo azafata inshingano z'ubushumbo ya sizo natekerezaga nta nubwo numvaga ko ari byo kuko sinanabitekerezaga kuko nabo umushumba no kuyobora sinabitekerezaga ko nayobora ariko niko Imana yajyaga ivuga ngo nagahe gato ngo kuko igihe kizagera nyobora ikintu kinini nonse mushumba hari ukuntu abakozi b'Imana mujya mubaho mukabaho hakaba amasezerano Imana iguha nka kwa kundi bibiri ivuga ngo iryo jambo ngo Maria ngo aribika mu mutima yego hakaba nibindi Imana ivuga mukaba mwabisangiza abandi bantu kamubwira ati nubwo turi muri ubu buzima ariko Imana yamvuze ikintu mu muhamagaro mu gukizwa kwawe muri byo bihe byo gushaka Imana muri byo bihe by'ubuzima bubi muri byo bihe byo guhabwa amasezerano no kuzashakwa mu rugo rwa pasiteri ku giti cyawe hari ubwo wari warigeze wenda mu nzozi cyangwa Imana itumye undi muntu kuko uzaba umupasiteri murakoze cyane gusa Imana yabivuze nkiri umukobwa ko nzashakwa mu rugo rw'abakozi b'Imana mu rugo rw'umugabo wanjye azabakorera Imana maze kubyara umwana wanjye wa mbere Dani njya nibuka icyo gihe nagiye kwa papa kubasura kwa kundi ufite umwana ukavuga ngo reka njye kwerekana umwana mu muryango wo kwa papa nyine ku mwana ndibuka ko icyo gihe Dani ashaka kuba ari mu mezi nk'atandatu nibwo nahageze sanga hari yo sogokuru ni sogokuru uvuka na sogokuru na papa na se wa papa arambwira ninjiye mu nzu arambwira ngo umwana wa ngo ngwino hano ngo umve ko Imana imbwiye ngo Imana irambwiye ngo igiye kimwe ngo uzafata inkoni y'ubushumba
noneho urumva hari bibiri hafi n'umunana ni bibiri twinjira bibiri n'umunana yes nzafata ubushumba se nase mugabo wanjye si umushumba kuko ayiza mu bintu nani ararahiye ntazakora nuko umpaste nge no mugire n'umukobwa n'icyo giye bambiraga ngo tuzakora imana najya gambira imana ngo ntukambe ku mudamu umpaste nanga gu pasteur n'umugabo wanjye giye amfiyashe yarambiye ngo yiga theology chaka kumubenga ambiye ngo yize na development nti nakibazo ubwo ka development karimo nakibazo ari ku mugambi w'imana kuko nangaga kuzagira umugabo w'umushumba cyangwa nkumva ikintu kitwa ubushumba nose mushumba kuki ubu turi kuvuga umushumba niko biri ko kuri umujumba niki cyacara guteye kumva ko ubundi muri rusange abo apasteli barubahwa pe ahantu hariho hose no muri leta naha mu buzima busanzwe no mu miryango pasteli ni pasteli babo gerekaho pasteli runaka none se wowe waterugaga niki kumva kudashaka umupasteli urakoze cyane nabitinyiraga ibintu bibiri icyambere nakundaga umujyi yes wenda abantu benshi baranzi umujyi mvuga si ukubera iki hari ukuntu numvaga shaka kuzajya nambara makiyaje si cyane sinazikundaga cyane ariko ikintu cyo nkuye ku ipantaro ikintu cyo nkuye ku misatsi ikintu cyo nkuye gusiga kuri verine mbese hari ibintu numvaga nkavuga nti kandi umuntu abaye umushumba hari ibintu byinshi buri imana yavuga ngo ibi bintu bireke nkumva rero nikora kuri ibyo bintu ariko imana ya nkumva nikora kuri ibyo bintu ari byo nkunda ntende nakundaga umujyi pe najyaga numva nyine kwisiga ngasa neza abantu benshi wenda twabanye bashyira abakobwa bari bazi uko nyine nari meze nijye wenda natashye ari gihe nagaragajemo gato nyine katari cyane ariko nkavuga nti rero ibi bintu by'ubushumba ubu mbaye umushumba imana ibi bintu rwose yabinkuraho byose none icyakabiri nkawutinya nkabona umurimo w'ubushumba ni umurimo mbese usaba kwitwararika kutitwara nk'uko abandi bameze usaba kwiba icyitegererezo usaba kure mbese umushumba ubundi ukumva mbese uzaba umuntu wese nyine ugomba kumva icyifuzo cyo kumva ikibazo cye uri umuntu w'abantu none nkatekereza ukuntu ushobora kubikora simbikore neza nkumva nabyo binteye ubwoba iyo byari ibyo bintu bibiri najyaga ntinya by'uko nshobora kuba umushumba ibyo nakundaga bikabinkuraho ndetse no kubikora wenda wa murimo wa gishumba kubera ukuntu abapasiteri nabonaga hari itorero nyigeze kubamo yitwa Beteri nigeze kurikora amagaye gato ndi umunyamabanga waryo none nareba ukuntu mama pasiteri yarushye yewewe twajyaga tuva mu bitaramo yakira abantu saa munani z'ijoro mugahita mubwira ngo murashonje ngahita mbona ajya mu gikoni arasonza nkavuga nti ibi bintu aka kajagari ariko hamwe nkabona ni byiza nkabona kubera ko mba nkunda numvaga nishaka abantu benshi mu nzu nkumva nyine mu nzu abantu bakwisanzura akajya ariko natekereza ko ari umushumba natabikora bagira kandi ugasanga abantu niwe bari gutuka wenda akavuga ngo ntiyabikoze neza ntiyagize gute rero bigatuma umuntu atinya uwo murimo w'ubushumba ariko mu by'ukuri ni mwiza cyane tuzavuga ibyiza byawe yes hanyuma noneho Imana iguhaye isezerano yo kuzaba umupasiteri ubyaye umwana wawe wa mbere afite nk'amezi atandatu ari mu gihe akiri mutoya akiri umubebe wabyakiriye ute muri wewe mu by'ukuri iryo sezerano sinigeze ryakira ngo mvuge ngo nzaba umushumba sinzi ukuntu najyakire kuko uwo musaza yahise ambwira ati ndi kubona uri gutekereza ngo wenda ni ugukorera n'ubundi kubera ko umugabo ari bishop n'ubundi nawe uri umushumba toya icyo ugikuremo uzafata inkoni y'ubushumba yawe ngo ndetse niko yahise avuga ngo uzanayobora ariko hari igihe imana ijya ikubwira ibintu mu by'ukuri wenda umuntu abivuze abantu ukumva hari ukuntu imana ikubwira nk'uko yajyaga ivuga ngo tuzakira kwa papa ngo abana bakire hari igihe twajyaga tubivuga ukumva ni nk'udufi hari ukuntu ujya ubona nk'udufilime turi gutambuka ntumenye ukabona gusa udutera turi guta ntumenye mu by'ukuri ntubya kwa kuntu ibiri ijya ivuga ngo abisirayeli ngo basaga n'abarota ugasanga yageze ku kintu ariko mu by'ukuri utakemeye icyo gihe yambwira ngo nzaba umushumba sinabyemeye ariko ngasigarana akantu k'akajwi kambwira ngo nyamara ariko si mu bindi nkumva kuko nari nkine na muto nari ngikeneye n'ubundi kumva ko nshaka kuzajya nitemberera n'abandi nyine ntumbuze ibyo nkunda bya ibyo byose navuze za make ibintu nyine nkumva biraho ariko imana kuko ari imana nyine yarabisohoje
ariko muri ngiye mu byukuri ntabwo nigeze numva ngo ndyakire ngo mpite mvuga ngo isezerano w'Imana oya ntabwo nigeze ndyakira ndaza kuvuga ahantu naje kuri gukomeza kuri zirikana cyane ariko muri iyo myaka urumva Imana yari imbwiye 2007 ibisohoza 2019 imyaka hafi 12 yes yari imyaka myinshi cyane yes hanyuma pastor waje kwinjira ute mu muhamagaro nyirizina nyuma yo kuyobora lehi wabwiwe ko ari igihe gitoya ariko hari ikindi kintu gikomeye utabashaka gushikira utanasobanukirwaga n'icyo ari cyo kandi ntekereza ko wari umaze nko kwibagirwa ko Imana yavuze ko uzaba umushumba utakibitekereza umva imyaka yabaye myinshi ku mwana wa mbere bikaba bisohoye hafi ku mwana wa karindwi kuri bucura urumva ntago byari byoroshe hanyuma waje kwinjira ute mu muhamagaro ibyo byose bifite inzira bicamo abashumba bakuru bakubwira ngo ugiye kuba umupasiteri wabyumva gute wabitekereje ute na zanshingano urashaza ikomeje zo kuba umubyeyi kandi abana birasaba kubaba hafi kubitaho ni bakuru bisaba ku mu mugi buzima bwo kwigana ibindi winjiye ute mu muhamagaro wawe mushumba murakoze cyane kwinjira mu muhamagaro naratanga imana buriya imana irakomeye ubwo urumva babimbwiye mbyaye umwana wa mbere nyina afite nk'amezi atandatu ane gutyo sinongeye kubyibuka ngo nyivuga ngo ngo imana yarambiye ngo nzaba umushumba sinzi si byaraho nyine numvaga biraho byari umwana wa kabiri numva biraho byari umwana wa gatatu numva biraho ngeze ku mwana wa gatatu hafi nibwo imana yatangiye kuzajya imbuza gukora akazi gasanzwe urumva narigize ariko imana nashaka kujya gucuruza igakunda kumbuza ngo sinshaka gucuruza uzankorera nanabibwira n'abantu nkavuga none imana iri mukumbuza gukora nyina abantu bamwe bakambwira to ya ubwo ni ibintu muba mwishyizemo imana ntiyanga bakora imana ikunda bakora imana buri munsi kazi kambwira ati wewe sinshaka gukora akazi gasanzwe ngiye uzankorera benshi barabizi nk'abantu twagiye dusengana nkababaza se kuko icyo gihe nyine urumva famiye ya papa yari taranazahuka cyane ese nzareka gukora fite famiye ya papa imeze gutya abana nanjye ndi kubyara buri mwaka nose ndareka gukora umugabo yatanze amafaranga ndi kwiga kubera iki nakora mfite igishoro nkakomeza ngakora ariko imana iri kubimbuza reka gukora uzankurira reka gukora uzankurira kumva nyine usimuna ndicara kuko nkunda business cyane ndayikunda Isaac ajya ikora nkabona mbese nkavuga ngo aho ni mu murimo kabisa iyo nkubonye buri rugucuruza njya numva iri kubikora neza mba numva biri kunko ni byiza cyane buriye murimo umuntu akora agomba kukorana umwete cyane hanyuma njya nibuka bwa nyuma noneho mbireka narindi mu kazi nicaye mbona ko umuntu aje arambwira ngo nawe cyo gena nsige nyine babimbwira nkanga sinshake kumva umuntu umbwira ngo nindeke gukora araza arambwira ngo hari ibintu Imana yakubwiye ngo ureke gukora ngo ari kuzava muri ako kazi uri kimuga numvishije icyumuga n'abantu ibi bintu ko none bibaye giteye ubwoba ko bibaye hatari wanze kuva mu kazi kandi umugisha wawe wose mbese gukora kwawe ni mu nzu y'Imana ntabwo igushaka muri business ako nakundaga business najyaga nzinduka yes hanyuma nza kuva muri iyo business nyivamo ndavuga mana none mvuye mu kazi ntegereje ibyo uri bukore ntegereje ibyo uri uzankoresha kuko nge sindi kubimenya hanyuma rimwe na rimwe nabandyamye nkabona umuntu araje nkabona nko mu materaniro nk'ahantu nkabona nk'ibintu bibaye mu materaniro ngahita numva nk'umuntu arambwiye ngo ugende utunganye biriya bintu hakaba n'ibindi biba nkavuga ngo biriya bintu ngo yaba nari umushumba nari kubitunganya nkicura nkavuga si ibintu kubera ikindi mukomeza mbwi numva ndi kwibwira ibintu ngo yaba nari umushumba ibi ni ibiki kugeza igihe hari bimwe byajyaga bijya nkajya kubaza abashumba banjye nkavuga hari ibintu ndi kubona bimeze gutyo tukabiganira pe sinzi iki ibi bintu bigamije naba ndi gukora amasengesho nsenga bisanzwe kwa kundi wifatira amasengesho yawe ku giti cyawe ukabona haje message z'ubushumba ukibaza ibyo bintu ko ntagiye kubisengera ko ntabisabye kubera iki yakomeza kuza ibintu kubera iki biri kuza bikambwira ibintu by'abashumba kugeza ku munota wa nyuma
aho imana yambwiriye neza isa nkaho ibivuze ariko ntangira kubyumva buhoro nigeze gusaba visa ya Canada ndayibura nyibuze noneho ngenza mfite agahinda kuko nabuze visa ndaza nari mvuye Tanzania urumva najyanye umwana wanjye muto afite nk'amezi 4 ndaza mbabaye ndashimira Dr. Nagaje wancumbika icyo gihe wiwe ndangije ndaza mfata amasengesho hano mu rusengero rwa Betami ntangira kubaza imana mana kubera iki ngiye we ntabona visa kubera iki ngiye ntabona uburyo bwo kujya hanze niki kibitera hanyuma ndyamye mpita mbona ku muntu aje arambwira ngo mbere yuko ujya hanze dore ibintu bizabanza kuba mu bintu yavuze ahita ambwira ngo igihe kimwe uzayobora zayobora ikise zayobora noneho ngiyewe sinumve kuyobora mbese sinumve kuyobora itorero mu byukuri sinatekereje itorero kuko yarambwiye ngo ntushobora kujya hanze uri kaporale ibaze nk'iryo jambo ngo ntiwajya hanze uri ngo impamvu utagiye hanze ngo ntiwajya hanze uri kaporale kwari ukuvuga ngo nukutagenda mbese utari waba kaporale n'udafite sinzi impamvu yabivuze sinzi impamvu kuko arambwe ngo ntago wajya hanze ngo ukiri kaporale urumva wenda mu mbaraga imana yabonaga ntazo mfite simvuze ngo kuba bashumba ngo niho guhabwa kaporale simbizi impamvu wenda yabonaga ntaragira imbaraga arambwira ngo uzabanza uyobore ngo numara kuyobora ibintu bibiri bizakubera ikimenyetso ikintu cy'ambere nzaguha igikundiro mwisi icya kabiri gwitorero rizaguka noneho ikubisemo itorero none se kubera ikiza nyitorero kandi yambwiye ikintu cyo kuyobora ariko mu byukuri sinumve ngo nitorero rya Betami sinumve ngo nito gusa nyine nanone sigara nka ibyo bintu bibiri bijyanye gute kuba imana uzayobora ikaguha igikundiro ikindi cya gatatu ukayobora itorero rikaguka ariko ngiyewe mpita mvuga ngo buriya mu itorero ukuntu najyaga ntekereza hazazamo umushinga kubera ko nari narize comptabilité mukoremo noneho icyo gitorero rizaba ryaragutse sinigeze ntekereza ikintu cyo kuba naba pasteur icyo kintu cyo rwose imana ni umuhamya irabizi ko ntigeze mbitekereza kubera ko ntabwo muri make muri nge numvaga ko nzaba umushumba ntabwo najyaga mbyiyumvisha pe ntabwo najyaga mbyiyumvisha ariko imana iti bivuga irambwira ngo uzayobora ngo kandi ngo itorero ryaguke ngo kandi nguhe igikundiro bwaracyeye nibwo haje undi muntu arambwira ngo ariko nubara hari abazamushaka bazaze bamumbaze ngo ariko iwe arambwira ngo imana ngo amasezerano yaguhaye ngo ikintu kizaba ngo icyo gikindi kintu uzagira ngo ni ntambara nyinshi nicyo yanyongera ko mu by'imana ari yambwiye ngewe nta ntambara ari yambwiye bwaracyeye undi muntu abari buza kumbwira ngo imana yamubwiye ngo hari intambara nzagira ngo mu muhamagaro ngo imana izaba yampaye rero umushumba hanyuma ntekereza ko uri mu bantu bakunzwe mu bashumba bakunzwe bakurikiranwa ufasha imitima ya benshi mu masengesho watubwiye mu buhamya bwa mbere ukiri umusore utari washaka wavuze ko wasabye imana igikundiro n'igitinyiro utekereza ko icyo gihe bwaba ari bwo imana yari kwemereye ko iryo sengesho ryawe igiye kurisubiza murakoze cyane mu byukuri njya ntekereza ko ari igisubizo cyacyagenda n'umukobwa kuko ibyo nasengeye nkiri umukobwa byose nibwo byuzuye njya ntekereza ko ari cyifuzo nasengeye kuko natangiye mbivuga ko nasengeraga imana impi igikundiro impi igitinyiro ikindi umuryango wa papu zahuke kuko warura ahantu habi pe warura ahantu habi njya ntekereza ko ya masengesho y'iminsi 20 nakoze icyo gende umukobwa niyari gusohora niyari gusohora gusa sinavuga ngo wenda ngo mvuge ngo hari uko nakoze ngo kugira ngo abantu bankunde ngo hari uko ngo mvuga ngo kugira ngo kurenze uko abandi oya rwose ni igihe gusa ni icyifuzo cy'icyo nasengeye kuko twibuka ko twavuze ngo marayika abwira Mariya ngo nta jambo Imana yavuze ngo rihere ubu Elizabeth aratwite nta kimana igivuga ngo gihe muri make kubera ko nari nasenze kandi amasengesho reka ngaruke kuri ako kantu ntende amasengesho buriya ni ifumbire rikomeye ntagajya abora nicyo cyiza njya mbwira abantu nubwo wacitse intege ujye upfa gusa upfe gusenga ubwira imana ngo mana nubwo nanani wari kuri imana yanjye ubaho urakomeye kubera ko buriya kudasenga bigira ingaruka zo muri cya gihe utasenze zizakugera ariko amasengesho
amasengesho ashobora kumara imyaka 200. Reka tureke kuvuga wenda no mu bihe bifatika abantu bashaka kuvuga ngo wenda ngo Imana ntiyagusubije kubera kutageze mu migisha ifatika ibyo byose turi kuvuga, ariko mu byukuri ishobora no kugusubiriza mu buryo bw'umwuka ukaba ufite imbaraga ukaba ufite indi migisha myinshi kuko ingiyi n'ubundi niyo kugira gusa ngo bidufashe kuba twagira ibyo dukorera abantu kuko ntitwaha abantu busa tubahereza nyine mu bifatika kuko Imana nari yavuga ngo ugusabye umuhe gutanga ni byiza pe ariko ndatekereza ko aya ibibi nibyo nasengeye icyo gihe kuko ibyo nasengeye icyo gihe byose ubu ngubu nibwo biri kuzura kandi murumva ko hashize imyaka myinshi imyaka hafi 18 yes umva ko ari imyaka myinshi myinshi rwose hanyuma winjira urumva ubwiwe ko ubwiye kuyobora itorero noneho nibimenyetso bigaragaza kubwiye kuyobora itorero hanyuma winjiye ute mu kitwa umunsi bakubwira ngo ubwiye kumpasteri mbere yuko basengera umuntu baraguteguza itorero abashumba bakuru bakubonyemo bakugira icyizere babonye ushobora kuyobora itorero ufite indangagaciro zikwemerera kuba umushumba wabyakiriye ute umunsi wa mbere iryo jambo bakwicaza mu nama babiri cyangwa bangahe hari igihe ashobora kuba hari umuntu umwe waje kukubwira cyangwa hari abantu batandukanye bitewe na body y'itorero wabyakiriye ute muri wewe wahise wibuka ko wari warabibwiwe cyangwa wumvise ntago waruka ibyibuka murakoze cyane ako kantu wenda reka nkugarureho uri kuvuga ngo kuyobora itoro ntago Imana ari yambwiye kuyobora itorero yivuga ngo ni itoro nari guhita numva ahubwo aravuze ngo ugiye kuyobora mbito yambwiye ngo uzayobora ugiye kuyobora nzaguha igikunduro nibiki kandi ngo itorero ryaguka ariko simenye ntabwo yavuze ngo yitivuga ngo ugiye kuyobora itorero rya mbere oya yaravuze gusa ngo uzayobora ngo igikunduro mwisi kandi itorero ryaguke ariko ntiyavuga ngo uzaba umuyobozi ngo mwitore oya ntabwo yabivuze noneho igihe ubwurumva cyarageze mu bayobozi bacu bakuru baza barambwira ngo batekereje ngo mbe umushumba ati twagenzuye turareba imyaka tumaranye mu itorero tubona kugomba kuba umushumba w'itorero umva mbabwire icyo kintu cyarangoye wenda abantu ubutaka burabizaho babimbwiriye ushobora kubivuga bityo abantu bakavuga ati umva ntago ari byo warabyishimiye niko abantu nyine bavuga ariko ubutaka burabizi ukuntu nagize ubwoba uwo munsi nagize ubwoba numva ngize ubwoba ndababwira nti iyo muri muragoye wo kuba pasteur uragoye noneho bikurikiranye n'igihe bambwiye ngo nyobore ihoho ugeza n'ubu sinjya n'ubu binteye ubwoba ntabwo ujye ubishikira n'ubu binteye ubwoba niyo nabitekereje njya mbona n'abantu barwanira ubupasiteri ngo njya mvuga iyo azaza ngo ambwire kumugaragaro ngo mpereza nyobore pe mbabwije ukuri wamubwira ati fata kuko ni ikintu kigoye ni ikintu kiremereye kuvuga ngo uyobora imitima y'abantu bibiliya ivuga ngo bayiyobore neza ngo kuko bazayibaswa ariko uzi kubazwa imitima y'abantu uzi kubazwa abantu 100 ukababazwa Imana ikazakubwira ngo ngwino uvuge uriya muntu aho yari yiriwe ngwino uvuge uriya muntu ibyo yakoraga wari hehe kuko kubabera amaso ni ukubagaburira ijambo ry'Imana ni ukubasengera kandi natwe rimwe na rimwe ugasanga umuntu aracyafite umubiri rimwe na rimwe ushobora kutabasengera uko bikwiriye wenda ukagira nawe intege nke byari bikomeye icyo ubuyobozi cyo rwose mu bintu byankomereye byari biriho nagiye ndi kuvuza induru Imana irabizi induru najyaga mvuza mu mutima ndanibuka icyo gihe babimpa namaze iminsi 5 hano mu masengesho ndi kubwira Imana mana ndahera ndakora iki ndabigenzane byari bikomeye n'ubu njya nanga kubivuga umurimo w'Imana urakomeye bisaba imbaraga z'Imana ya urumva umumama agiye guhabwa kuyobora itorero noneho nazashingano zo mu rugo ikindi n'imicimwe n'imwe y'abantu n'uturere hari ukuntu twumva umumama agiye kuyobora ahantu hari abagabo ahantu hari abamubyaye bamubanjirije mu gakiza ndetse baba abapasiteri imbere ye kumva kubayobora ntabwo byari byoroshe ariko mushumba wabishobojwe n'iki kugira ngo ubashe kuyobora itorero kuri uyu munsi murakoze cyane buriya naratangaye Imana imaze kuguha ikintu hari rekomandasi Imana ihora ikubwira ngo ntutinye ndi kumwe nawe iryo jambo buri munsi uraryumva kuko uyu gutinyisha bari byinshi hari bimwe wa mugani wabivuze harushwa uko ushobora kuyobora wenda mu bwoko batemera ko umuntu w'umugore ayobora
twese turabizanye ho umugore umugore ayobora te umugore avuga gutabagabo bacecetse umugore abwira abagabo gute umugore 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 nyine ukumva umugore yabaye umugore ariko mu byukuri iyo hari ijwi ry'Imana muhorana ibihe byose reka nakagaruke muri ibi bintu niyo mpamvu kuba umuyobozi reka si reka tubigaruke kuko si umugore gusa ni umuyobozi wari we wese no nabatari abagore sinibwira ko abantu bose bari kurwana hari umwana uherutse kutubwira ngo yigeze kujya mu materaniro ngo abadamu bitwaje amafirimbi mu masaka atuwo munsi tuza tuje mu materaniro tugiye kubona tubona abavugije amafirimbi urusengero rurasenyuka kandi gwarabaga bari baruyoboye ntagari ukuvuga ngo ni umugore ngo cyangwa niki murimo w'Imana buriya intambara y'umugore n'umugabo byose ni kimwe ariko ikintu kijya gifasha umuntu nukuzirikana icyo wavuganye n'Imana. Amen. Hallelujah. Amen. Ya jambo wambwiye uzari sohoza igihe cyaryo nikigera ndabizi neza ko icyo wambwiye kizasohora oya sinshidikanya ndabizi neza icyo wambwiye kizasohora. Ya jambo wambwiye uzari sohoza igihe cyaryo nikigera oya sinshidikanya ndabizi neza ku icyo wambwiye kizasohora. Haleluya. Amen. Kubera kubana n'Imana hari ijambo hari ijwi rihora rikubwira ngo witinya ndi kumwe nawe kandi uri kumwe n'Imana se yakubwiye ngo witinya ubu si byagutera ubwoba nibi ikindi kandi iyo wageze muri ibyo bihe urumva tugeze nko mu ntambara wenda tukavuga gato kumuhamagara nta kindi ukora ntabwo umuntu wese yazajya aza ngo avuge ngo pasteri ni iki cyangwa meze gutya hari abakristo bamwe bashobora kuvuga ati abikora neza abandi ati wenda ntabikora neza hari abandi wenda bo hanze bashobora kuvuga ati ntabwo abikora neza cyangwa iki ikintu kigukomeza mu muhamagaro buriya ntende ntukumve ko wageze ahantu hakomeye cyane njyewe ikintu kimfasha buri munsi niyo banabivuze njyavuga nti batabivuga wa mugani wa mana wereka nubundi ntangara njyewe ubundi njye nabishobora niko njya mbwira Imana ubundi njye nabishobora wa mugani reka bavuge ko ntabishoboye cyangwa wenda bimeze gute njyewe nabishobora bikaguhesha imbaraga zo guhora iruhande rw'Imana muri make ntuvi iruhande rw'Imana kuko niba umuntu akubwiye ngo ntushoboye ibi bintu nuko kugenda gukabwira nyirabyo wabiguhaye ati byabintu ugasimba ishoboye mpereza imbaraga zo kubishobora rero mbona guhora iruhande rw'Imana guhora wegera Imana aricyo kigufasha ikindi kigufasha ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana mbabwiza ukuri mu muhamagaro niba utajya wita ku ijambo ry'Imana ngo usomaho bivovote ba Mose usomaho bashatse kugira gute gutera bakari bamabuye usomaho byagenze gute Ba Timoteyo bavugaga ngo aba bana babagiriki babanyamahanga bazi bikise kugeza igihe ba Pawulo babwiraga ngo ujye ubicyitegerezo muri ibi byose yari yaranamubwiye ngo ujye usoma rero gusoma ni byiza kwita ku ijambo ry'Imana ugashakisha ukareba bakurusha ijambo ry'Imana bakakwigisha ukare mbese guhoza amaso mu ijambo ry'Imana kugira ngo ubashe kugira icyo ahozanama kuko utagiye mu ijambo ry'Imana wabahereza ibya kamere bikurimo cyangwa ibikomere urabyumva ushobora kubagaburira ibikomere bikurimo wenda uyu yambiye gucyareka nanjye musubize gucyareka oya ariko ibanga rikomeye ni ugukomeza muri mbyara byo ngo uko ndushaho kumwegera amaso yanjye arahumuka anzirikira ku birenge byiwe nkumva amagambo ankomeza umutima wanjye uragukunda zaririmbisha impundu nyinshi agakiza ke kankuya habi uko ndushaho kumwegera amaso yanjye arahumuka anzirikira ku birenge byiwe nkumva amagambo ankomeza mutima wanjye uragukunda. Haleluya. Haleluya. Ntabwo wabishobora n'ukwizirikira ku Mana ukabwira Imana ibikubabaje ukayibwira ibikugoye ukayibwira intege nke zawe ibyo udashoboye kuko nta muntu ushobora ibintu byose gutese wabura Imana ariko umwanditsi yaranditse Pawulo avuze ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga nta handi rero dukura imbaraga z'umurimo nta handi dukura imbaraga zo kuguma mu muhamagaro
nukuba ku birenge by'Imana Imana ikadushoboza rero nicyo kigushoboza utabaye iruhande rw'Imana wakora ibyo abantu bavuga wakora iby'isi ishaka wakora ibyo wumva abantu bagira ariko iyo waye imbere y'Imana Imana nikubwira niyo mpamvu Pawulo yabwiye itorero ry'Ikolosayi ngo arabasabira ukubwira ngo Imana ibahe umwuka wo guhishurwa ubwenge bitume bayimenye bamenye iby'Imana ishaka bagende uko bikwiriye ab'umwami bamunezeze muri byose nukuvuga ngo rero iyo turi hafi y'Imana iyo tubana n'Imana nibyo biduhesha gukomeza kumenya iby'Imana twifuzaho muri uyu muhamagaro yaduhamagariye dusoza rero yego reka dusabe Pastor Giricho yakomeza abantu mu bice bigera nko muri bitatu igice cya mbere hari abantu mu byukuri bari mu buzima batekereza ko Imana itabazi yego ariko yatubwiye ukuntu yasenze asaba Imana ngo uranzi ariko Imana yaje kubicisha umukozi w'Imana amubwira ko Imana imuzi hanyuma nubundi hari abantu batinya kwinjira mu muhamagaro mu gukorera Imana batekereza ko n'umugabo mu rugo rwe n'umudamu mu rugo rwe bitamworohera hanyuma uwo muntu reka tu pastor agirica amufasha nawe noneho abagatatu n'abantu nanone batekereza ko gukorera Imana yashaka technique zo mu buzima busanzwe anono no gushaka abanyabwenge bize bagakora imishinga bagakora plani bagakora ama visioni bagakora ama objectifs ariko reka afasha abantu bari mu buzima batekereza bifuza ko Imana yabahindura ubuzima wowe utekereza ko bitaba bigishobotse wowe utekereza ko umuryango wanyu utazahuka umuryango warazahutse ibyo Imana yamusezeranije yarabisoje yamwemereye cya gikundiro yayisabye ari mu buzima ari mu gihe kitazwi atekereza ko Imana itariho ariko Imana yaje kumiyereka pastor aba bantu niki wabakomeza mu magambo make abari muri ibyo byiciro Murakoze cyane mwene data turi kumwe kandi ndashimira abantu bose bari kudukurikirana turi kuganira mu byukuri yo dufata uyu mwanya suko abantu wenda baba bashaka kuvuga ibiki cyane bihambaye cyangwa birenze kuko ibyo tuvuga byose tubikora ku bwuwo tubikora ku bwa Kristo ntacyo tuba dukora ku bwacu icyo dukora cyose no kugira ngo icyubahiro cy'Imana gikomeze kigarukire kuko yaravuze ngo ibintu igihagararaho n'izina ryayo n'icyubahiro cyayo ntabwo no mu byukuri yakwemera ko hari undi muntu bitwara rero reka nkomeza aba bantu mu buryo bumeze gutya icyambere Imana ni data amen yo jambo ndarikunda cyane iyo nibutse ku Imana ari data nkibuka ku Imana itarobanura ku butoni nkibuka ku Imana itagira nkunze nkibuka ku Imana itagendana gusa n'abantu bakomeye nkibuka ku Imana itagendana n'abaremereye nkibuka ku Imana itagendana n'abagore nkibuka ku Imana itagendana n'uko umuntu ari umugabo nkibuka ku Imana itagendana ngo n'uko umuntu akomoka hakomeye nkibuka gusa ku Imana ari Imana haleluya bijya bimpa imbaraga zo kuba nabwira undi muntu ngo komera reka mbwire umuntu ukiri mu buzima bugoye komeza wizera Imana yaravuze ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose Matayo 6:33 muzabyongererwa nukuvuga ngo komeza ushaka Imana komeza wihite hari nibihe bimwe nuko wenda tutabivuze mu byukuri cyo giye twasengaga Imana iza ntabwo twigeze dutekereza ko dushaka ibintu hari ukuntu nyine ujye uba mu buzima wishakira Imana wishaka kubona Imana Imana gusika agenda ikurundaho ibintu utazi mbabwije ukuri hari ibintu Imana yagikora bijye binantangaza ngasanga gusuka sanga umuntu ameze gutya ugasanga ibintu wabyisanzemo ariko nta mbaraga nta buhanga ntabwo uzi wenda indi minyinshi atari ukuzi inararibonye byinshi gusuka isanga gusa urimo iby'Imana yagambiriye ndabasabira kugira ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose ibindi mukenye Imana izi byo dukenye Imana irabizi irabizi rwose Imana izi kubuza inzu Imana izi kubuza urukundo Imana izi kubuze kubabarira Imana irabizi iyo ukomeza kwegera Imana gusa uyishaka ni nka kwa kundi umuntu ajyaza mu rugo umugabo aje umusoraje gukumukobwa sibyo umuhungu ajyaza gukumukobwa iyo umukobwa amujyanye ababyeyi be kubera ko gukunda umwana wabo bamuherekezanya ibintu bakamuhereza amasahani ariko buri kintu cy'agaciro kiba cyagenze n'umwana wawe kuvuga ngo umuhaye amasahani umuhaye ibibanze umuhaye imodoka ni ibintu bito ariko mu byukuri ahantu hagiye umwana wawe n'icyo utahohereza n'icyo utahatanga n'icyo utaharekurira uko niko bimeze iyaduhaye Yesu iyaduhaye Kristo yaburite
yaburita kumuduhana n'ibindi byose yaduhaye ikintu cy'agaciro kiruta ibindi byose bibaho umuri byaravuze ngo wanyimika nka umwami ndimbata sinayikunda ngo nge nkunzu wambambwe nkunda andutira abisi bose andutira no gushimwa andutirye iyo twabonye Kristo mu buzima bwacu ajyazana n'ibindi byose kabone nubwo utobibona ari ku Imana igwa kunyugwa ukumva nyine no muri bya bihita arabikora ukumva uranyuzwa ari ku Imana ntiyatwima ibyo turya Imana ntiyatwima ibyo twambara ni kuko ijambo rya bavuga ngo niba mufite ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwa munyurwe nabyo Imana iziko tubikeneye ibyo byose izabido ikindi kandi cyakaba icyumuhamagara leka tunabivuge wenda ngo harukuntu abantu bajya gendera ku ijambo rivuga ngo nuko Imana yabivuze Munagata avuga ngo kuko umuhamagaro winjira mu bintu nka bitatu Imana ishobora kuvugana nawe iguhamagarira mu nzozi ishobora kuvugana nawe mwiyerekwa ishobora kuvugana na mwihishurirwa ishobora kuvugana nawe mu ijambo ry'Imana kwa kundi niriwe nsomana ijambo ry'Imana nkagera nko ku kintu nk'umuhamagaro runaka reka mbabwire nko mu buzima najye gasoma ijambo ry'Imana nkabaza mushumba nkamubwira ngo se mbabari umbwire Debora yarameza ate nagera kuri Debora nkahita avuga ngiye uyu mugore uyu hari abagore babiri nari narifuje muri bibiliya gusa nabo Debora na Abigail nkabaza pasteur nkamubwira ngo pasteur mbabarira tuganire ku buzima wenda abantu benshi bazamubaze visi ni wari revera wacu nkamubwira mbwira ubuzima bwa Debora mbwira ubuzima bwa Abigail kuko Abigail bavuga ko yari umunyabwenge kandi ngo akaba mwiza Debora bakavuga ngo yari intwari ngo kugeza igihe yabaye umubyeyi wa Israheli nkamubwira ngo dutinde kuri aba bantu n'ubu hari ijya mbwira ati bya bintu wajya gutindaho na bajake twabaga turi kumwe nkavuga ngiye uyu mugore Debora uyu ariwe mutindaho mumbwire urumva rero Umuhamagaro ushobora no kwinjira mu gusoma Bibiliya ijambo ry'Imana. Umuhamagaro kandi ushobora kwinjira mu gihe umuntu Imana yeretse umuntu ikamubwira ati uyu muntu rwose Imana yakutumye uzagenda. N'Imana ishobora no kubikwerekana nawe mu nzozi. Rero nta mpamvu yo gukora mbere y'igihe, nta no gukora nyuma y'igihe. Nta mpamvu ari ukuntu usanga abantu bagwanira umuhamagaro w'ikintu runaka Imana yakugeneye. Tuvuge ku rugero. Imana yavuze ko ndi pasteur. Ngatangira kurwanya uriho. Sibyo? Ngatangira kurwanya uriho kanabyisabira nkanabyisabira nkanato umva ari bintu igihe cy'umuhamagaro iyo kigeze umuhamagaro uragusohora iyo dusomye ba Mose Imana yavuze ngo yumvishe kutaka kw'abana bayo yumvishe kw'abanyesirayi iminiko ikomeye iyo dusomye ba Yeremiya iyo dusomye Imana igihe cy'umuhamagaro kigeze Imana iragusohora yahagurukije ba Yoshua hari uko ba Mose bapfuye yahagurukije ba Gideon ari uko bimeze bite ariko hari ukuntu umuntu ajya gukora mu muhamagaro n'igihe cy'Imana kitaragera ugasanga we arabishakisha ku mbaraga arabirwanira ariko reka nkubwire niba Imana yaraguhamagara ikintu runaka igihe cyawe nikigera gutya izakikwinjizamo ishaka ukikwinjizamo kivuka kuko ba Yeremiya yabahamagaye bakiri mu nda za banyina itarabarema yahise ibahamagara ngo iranabeze ishaka kuguhamagara wenda ugeje mu myaka runaka 40 nka ba Mose ishaka kuguhamagara ugeze mu myaka ingana gute se navuga mu myaka imyaka myinshi ba Mose ngira ngo yarafite nka 80 muhamagara kuko yamaze 40 ko yiga imara 40 ari kwa sebukwe aho niho yamuhamagariye ni ukuvuga rero hari ahantu Imana igusohora mu kazi ikagushira mu murimo rero niyo mpamvu niba igihe kitaragera nta muntu n'umwe aiza wakudindiza mu muhamagaro hari kuna abantu bajya bavuga akavuga ngo barambangamiye ngo ntibatuma ngo ngira oya barangamiye Imana ntibuzi imbaraga zo kuba yagukorera ishobora kubona ka karere utari kugafe mbese kukinjiramo neza none si Imana ni wowe kwica aba bantu bakubangamiye nibibona kushaka kugukoresha nitizwa amaboko ishobora kwiyaranjika babika rusororo cyangwa ikababika handi hantu bakimuka muri gahunda batapanze cyangwa ukundi kuntu ariko mu byukuri igihe cy'umuhamagaro w'Imana kigeze urabona ko ba Samuel nabo bageze igihe bakaza bita ba Eli bari kwitiranya ngo nibo babahamagaye Eli kubera ko ari umukozi w'Imana yari umutambyi aza kumenya ati uyu mwana hari ijwi riri kumuhamagara Imana iri kumuhamagara rero umuntu wese ufite icyo Imana yamubwiye ko azakora tegereza kimwe nuko reka nkagarukeho ushobora kuba warageje igihe ukanga kwemerera ajyajwe umva nkubwira aho kugira ngo uzongere ugaruke kuri cya gihe Imana yavuze wongere uhagaruke nacyo mvuze hari ukuntu Imana igikubwira ngo haguruka ukanga haguruka ukanga haguruka mu ijwi ry'Imana rero ngo iyo uri kwanga kuryumvira ryo ntirizamura rigenda rimanuka ryakubwira ngo Isaac ngwino nkorere ukanga Isaac ngwino nkorere aiza ngwino aiza karangira ya
rikaba ryarangira rero igihe cyose imana yaguhamagaye imana izagukoresha kandi hari igihe twumva ko gukoreshwa ari ibintu bigaragara ngubwo nabwirije ngubwo nagize gute imana hari bamwe yahamagariye gukoropa isengero hari bamwe yahaye gufasha abandi hari bamwe yahaye guseka hari bamwe yahaye kuririmba imihamagaro rero ariko nabantu bagiye tabwo nange ngo nzabona abareklama ngo ntibabaha gatuti agatuti niba gashoboye kazamuhamagara agatuti agatuti saha nabonye ufite ikintu cyo kugenda ubwiriza mu muhanda niba kuhima agatuti genda hariya kuma station ubwiriza abantu genda hariya mu garage genda agatuti niba kakwima niba ari kikuri mutwe mutubare ntitugira abaduhagaze mutubare ntibaduhagazeho mu baturanyi bawe abantu babiri Yesu yajyaga yicara kwibuye agategereza uriya mudamu umusamariya akabakaganira ari abantu babiri Yesu akiyicarira mu basinzi mu basambanyi Yesu yajyaga ajya mu barwayi mu barwayi akajya mu bantu barembye rero nta mpamvu mu gyukuri ndabizi neza yuko igihe cy'Imana iyo kigeze nta n'ubuvuga ngo hari uko nagize oya ukisangamo gusugasanga unawe uri gukora ibintu sinzi ko hari umuntu ugiye avuga ngo mu murimo w'Imana ngo ibintu ngo ndikubikora neza ngo oya njewe mpora n'ubwoba buri gihe njyambona bitarubita njyambona bitarambese bikikomeye nifuza gukomeza gukora nkabona ntabyo ndakora nkumva ngo yaba Imana ari impa imbaraga ngakora iki sinzi ko umuntu yari yageraho yumva ngo njye ibintu rwose ngo nabikoze neza bya oya buri munsi ukenera imbaraga za buri munsi zigufasha kugira ngo wa muhamagara urimo ukomeza ugende neza rero umuhamagaro w'Imana muwitabe abatarawitaba bataragera igihe cyabyo nabyo Imana irahari zabakoresha mu gihe runaka iteganya ariko bibiri givuga ngo kuko turabo yaremye Abefeso 2:10 guturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo yiteguriye kera n'ukuvuga ngo hari imirimo Imana yagambiriye ko tuzayigenderamo tuzayikoreramo nta dushya duteze guhanga mu Mana hari byo gusiba yateguye umwe kamufatika mugira intumwa undi kamufatika mugira umwigisha indi kamufatika mugira umwungeri indi kamufatika mugira nuko ariko ibyo byose tuzemerera Imana kandi twemere gukorana n'Imana Imana ibaho umugisha data akomeza abagirire neza arakoze cyane umushumba wacu gukomeza abantu abo no buhamya bwivuga butumwa kuko arimo aratubwira amagambo y'Imana arimo aratubwira aho Imana yamukuye aho Imana imugejeje ibifatika barabibonye ndetse na ya masezerano y'umuhamagaro Imana yamugejejemo kandi turabizi neza ko hari n'urundi rwego ikimugezamo kuko ni Imana yibihe so muvandimwe wifuza kuganira n'umushumba arahari n'umushumba w'abantu bose kuwa kabiri waza ku rusengero kuwa kane abari kuri biro kuwa gatanu abari kuri biro no ku cumweru service ya mbere na service ya kabiri hanyuma tuyi Masaka biroroshe kubona namba ye watwandikira hariya kushaka nimero ku kuri chano ya Bethany Christian Fellowship Church kuri chano ya Ntenderi Ndera Isaac twaguha namba ye akaba yagufasha ushaka ufasha bwo kuyagusengera yakuganiriza yewe niyo binabaye na ngombwa ashobora kugusanga mu rugi wawe akaba yagufasha n'umushumba no gufasha abantu n'ikimana muhamagari mushumba mwakoze Imana ibaho umugisha nkuko twatangiye dusenga n'ubundi reka tumusabe asengere wewe nange turi kumva aya magambo ahari bizagenda neza ibintu bishobora kuba bigukomereye uyu munsi ariko ejo ahari kurira kwararira umuntu ariko mu gitondo impundu zikavuga udafite icyo kurya udafite icyo kunywa udafite icyo kwambara n'Imana ihindura amateka yavuze ijambo ryiza avugamo ko ari data Imana ni umubyeyi w'abantu bose uwo ari we wese Imana ni umubyeyi ibyo ababyeyi badashoboye dufite umubyeyi uri hejuru yabo uprovidinga utanga uti Imana ukunda bose karibu umushumba musabire abantu bose badukurikiranye kugira ngo abari mu muhamagaro Imana ibakomeze abari mu ngo zabo batinyuke bakora umurimo w'Imana nanone abakiri mu buzima bubi n'Imana igihindura amateka ni data kari mu mushumba murakoze reka dusenge data ise mwami wacu Yesu Kristo tunejejwe n'aya masaha twari imbere yawe turi kuganira mwami Yesu nta wagirica akora atagihawe nawe nta nuwagirica avuga atagihawe nawe haleluya Tanu wagera ibyo akora atabihawe nawe dushobozwa nawe Kristo duha imbaraga turagushimye ku magambo yose twibutse ibyo wakoze twibutse amasezerano yawe twibutse ijambo ryawe ariko ikiruta byose hari ica gaciro waduhaye Yesu utagajuka Yesu udashira abana bapfa matungo n'ibindi byakwangirika amasho yabura mu biraro imfatiro zose zasenyuka zisi
ariko ndagushimye ko wewe utaje usenyuka haba mu buzima bw'uburwayi uri kumwe n'abarwayi haba mu buzima bwa gikene uri kumwe n'abakene haba mu buzima bwo kwangwa uri kumwe n'abanzwe haba mu buzima bwo kwangwa no gutukwa wewe urimo mwami Yesu niyo mpamvu kukugira ari bwo buzima kukugendana ari wo mugisha umugisha ukomeye ngo nukukumenya Yesu turasabira abantu bose mwami bifuza gukomeza kugukorera komeza ubaha imbaraga ndabizi ko muri urugendo hari byinshi muri imbyarembye ngo aracyabone ibimubabaza haracyari bimurusha ngo ari kubwo turi kumwe tuzi ko ntacyo tuzaba abari kumwe nawe ntacyo babura abari kumwe nawe ntacyo bakena ukomeza utugirire neza ukomeza utwuzuza imbaraga n'amavuta muri urugendo mwami Yesu bana natwe tugirire neza aya magambo hazagera hose n'abazayumva bose bazabashe gukomera bari mu ntambara zikomeza umuhamagaro mwami ubakomeza ubihanganishe data ubaremeshe umutima abafite ibibabereye inzitizi abafite ibibabereye imikwazo abafite ibibabereye amahwa mwami Yesu ubashe kubikuraho bakabashe gutambuka babashe kwinjira mu cyo wabagambiriye ho mana ngaho bana natwe data ukomeza utugire neza ubuntu bwawe n'imbabazi n'urukundo biva kuri data wa twese hamwe n'umwami wacu Yesu Kristo ukomeza biganze mu mitima yabera tubisabye mu izina rya Yesu Kristo mu wacu Amen. Ya turasoje ibiganiro byacu utarakora subscribe, share, like, comment kugira ngo ukomeze ubone ibiganiro nk'ibi tuzagenda tubazanira abakozi b'Imana kugira ngo badufashe murakoze mugira amahoro ya nyagasani.